kabiri umuvugizi wa ADEPR w'uyu munsi akimara kwinjira mu itorero yaje afite ipiki yego cyane inyundo yaba ipiki mbose mpamya ko ari inyundo ni ipiki yego yo kugira utugo ipiki noneho iyo umuntu ari kuvugira ADEPR hanze uzi icyifuzo mitangira tango ubu koko bamumpereye iri torero iminsi 4 akariyobora yego ariko paranalize icyo mpamya kabiri dufite abantu bahagurukijwe no kuvuga itorero nabi kubwa za mission nakubwiye kubera icyo twita complexe d'infériorité donc yari umupasiteri itorero muhagarika si icyaha sinamakuba ko leta yakwetera na gukemura icyo kibazo kuko mu rusengero haryamyemo ndi umunyarwanda haryamyemo umunyarwanda w'igihugu kwiye umutekano no kudasagarirwa nimba yakwite mu rusengero kugira ngo leta ikemure ikibazo ntisoma Zaburi ntisoma Luka na Yohana barakoresha itegeko nshinga rirengera umuntu wabo ugiye kurenganira ahantu runaka mu yindi institution. Inshuti bakunzi ba Iyobokamana TV turabasuje mu izina rya Yesu Kristo. Ni kwa kundi mumenyereye ko tugira gutya tukazana abantu batandukanye maze tukabasha kuganira nabo. Urabona ko turi kumwe rero n'umutumirwa wacu niwe tugiye kuganira. Ndabizi neza ko rukurikira ikiganiro tugiye kugirana utari buze guhomberwa na gatoya kuko kiraba kirimo byinshi cyane biri buze kugira umumaro ku bantu bari bugikurikire. Ariko ni munyemerere ntangire mbifuriza umwaka mushya muhire w'ibihumbi 2020 icyama Imana ikazanyuza kugira neza mu maso yanyu, igasubiza ibyifuzo by'umutima wanyu, ikazabagirira neza n'ukuri uko bwije n'uko bukeye. Wowe wababajwe cyane wahuye n'ibigeragezo byinshi mu mwaka w'ibihumbi 2021, icyama Imana mu mwaka w'ibihumbi 2022 ikazakwishimisha ibyishimo bingana n'igihe wababarijwemo iminsi yawe wabonyemo ibyago ikaguhindukira umunsi iminsi y'ibyishimo. Nibyo mbifurije mu izina rya Yesu mu mwaka mushya w'ibihumbi 2022. Bikemu nawe ibyo bintu byose mvuze ku bantu badukurikira nawe ndabikwifurije ngo uyu mwaka Imana izakugirire neza. Abantu niba utabasengeye uramaze umuntu uzakugaya amasengesho y'Iyobokamana TV cyangwa akabanga uyu mwaka nta muntu wanyaturiyeho umugisha ubwo araba afite inda nini uwo muntu mu buryo bw'umwuka cyangwa arabatanyurwa ntako ntagize rwose. Wow. Bikemu hayi kaze kuyobokamana mwiriwe neza kandi muraho murakomeye? Ya tumeze neza mu bantu Imana irinze ndimo mu bantu Imana agiriye neza ndimo mu bantu bajyagaze mu buntu bw'Imana ndimo kandi Yesu Kristo ndashima uko anyoboye ndabishima biranyuze. No kuvuga ngo yarinze umubiri n'ubugingo. No kuri yarabirinze byose nta mugayo wabonetsemo. Ingabo nyinshi zarapfuye ku bwacu kuko yabidusezeranyije mu ijambo ryayo. Abantu ibihumbi bagiye bagwa imbere y'amaso yanjye nkabireba ariko biransiga. Hari warimye ngo ni iki watanze mwana wa Adamu cyatumye urindwa bigeza menya kwaru nuwagiriwe ngaho nawe ujye ushimiyo abasore beza bitondaga. Amen. Hari abasore bapfuye benshi batandukanye ariko twebwe turiho kubera Imana. So tugomba rero kubaho tunariho kandi tukabaho turiho mu nyungu z'Imana tugakora icyo twaremewe kugira ngo tutabaho mu kigare. Ngira ngo ni ibintu byiza cyane rero reka utangire wibwira abantu badukurikiye. Nitwa Bikemu cyangwa se Bikorimana Emmanuel, ndi umujene nyarwanda w'umukristo usengera mu itorero ryo muri ADEPR. Kazi nkora rubundi nigafitanye isano n'itangazamakuru ndetse n'umuziki. Ndashima Imana kubw'abanyarwanda badukurikiye kandi tugiye kuganira neza cyane. Nje natangiye kumva ndi gufashwa. Uri muri iyo mood. Yego. Okay.
ngira ngo murabyumva tugiye kuganira na Bikemu, turaganira ku bintu bitandukanye ariko cyane cyane bifite aho bihuriye n'amakuru abagenda trendinga cyangwa ibyo tuba twaragiye tubona mu minsi yashize gutya, twagize gutya tubona wakoze inkuru uvuga yuko ngo umuvugizi wa ADPR asigaye agendana ipiki. Ntabwo twabashije gusobanukirwa neza ikintu wari ushatse kuvuga, ndetse n'abantu benshi barabitubajije ngo biriya bishatse kuvuga iki. Ndababwira ati nyirubwite ni inshuti yanjye, nzamuhamagara maze aze kiriya kiganiro agerageze acyagitiwarize cyangwa tubashe kuganira no kuyoboka abana kugira ngo ubutumwa yashakaga gutanga n'ubundi bubashe kugera ku bantu benshi, dore ko twebwe tuba dukurikirwa n'abantu nyine b'abakristo benshi. Nicyo rero cyatumye nguhamagara kugira ngo tubashe kuganira. Urakoze Joel. Umunyarwanda yavuze ngo umugani ngo ugana kariho. Umuntu ushobora kuba atarasobanukiwe neza ikintu ashatse kuvuga, uyu munsi ni umuntu utarafunguye ikiganiro cyanjye. Dukora inkuru, dukora ibiganiro bitandukanye nk'abatumirwa, ariko umunyamakuru yagiye kwandika igitekerezo, yandika igitekerezo gishobora kwihutira abantu kumva no kwita kuri iyo video, sibyo? Nakoze ikiganiro kivuga ku itorero rya ADPR ndetse n'ubuyobozi bwa ADPR bw'uyu munsi dufite, ariko abantu bacyakira mu buryo butandukanye bitewe n'ukuntu nyine abantu banariza cyangwa buri wese ukuntu abona ibintu. Kandi mpora mbivuga iyo nje mu kiganiro gutya, Imana izantabare ntibizigere bimbaho na rimwe ko abantu bose bemera ibyo mvuga bose babe d'accord. Ntabwo bishimye ntabwo bishoboka. Nyine ni ibyago nabangize nabambushije kuko tubaho mu isi ya challenges. Kandi in challenges we learn. Ngize rero ibyago abantu bose bagakomera amashyi ibintu mvuga, kuri nge nabampombye bingana no gutsindwa. Ni byiza ko umuntu wese atambutse ibitekerezo bye uko biri, naho ibyo bitekerezo byagenzurwa, ariko ugasuka amarangamutima yawe. Cyane ko ibintu nenda kuvuga cyangwa se ibintu ngiye kuvuga ni ibintu maranye igihe kinini cyane. Donc bimeze nka burden, bimeze nk'umutwaro kuri nge. Kuba uyu munsi ngiye kubivuga, ngiye kubisubiramo bwa kabiri, bwa mbere nabivuze, ngiye kubisubiramo niteguye no gukomeza kubisubiramo akabitanzereza litanifuza ku itorero ry'Imana. Waruvuze ngo inkuru yo kwa ko representa afite ipiki cyangwa yinjiranye ipiki mu rusengero, nashakaga kubwira icy'abantu. Icyo nashakaga kubabwira nicyo ngiye gusubiramo kuyoboka Amana TV. Gusa ndasaba umuntu ugiye gukurikira kino kiganiro kwicara akarambya. Yicara arambye kuko ngiye kuvuga ibintu bingana no gushyira hanze amabanga ya Satani. ADPR ni itorero rimaze imyaka igera muri 80 na yego. Nibyo ni 80 ryatangiye mu 1900 rimaze imyaka muri 80 na ndabizi. Yego nibyo. Kuko riherutse mu myaka ishize kwizihiza kuri imyaka 75. Thank you. Okay. Icyo gihe itorero rimaze hari ibintu byinshi byiza rimaze kubaka, nubwo hari n'ibibi byagiye bitambukamo cyangwa biryinjirira bigashaka gusenya ibyiza byagezweho. Ariko iyo ntambara si ADPR gusa yirwana, n'igihugu kirayirwana. Umuntu wese uri muri systeme yo gukora ibyiza no gushaka gutera imbere aba afite abakonkera ariko bagamije kumusenya, batagamije kugira ngo bubake ibyiza biruta ibyo ashaka kubaka. Yego. Akenshi abantu agira babita les contre succès. Abo bantu itorero ryahuye nabo, ndetse iyo ntambara ntiyarangiye n'ubiriho. Hari ikintu mpora mvuga ku iri torero, abantu bose bahora basengera itorero ry'Imana ngo intambara zishiremo,
ndabakomeje ntizizashira. Umuntu wese wibwira ko ari umukristo akaba atinya kugeragezwa ntaraba umukristo. Kandi ndagira ngo ntangarize abantu ko intambara ziba muri ADPR bavuga ni icyita rusange, ntaho zitaba n'ahandi zirahaba. yego, ahubwo ibyo muri ADPR ni uko ari byo bigaragara vuba. kubera iki? aho ngaho winjiye aho rero ni ukubera ko ari naho haba imirimo myiza myinshi. hari umuntu avuze ngo ntawakongeza itabaza ngo aritwikirize intonga. uko ibintu byiza bikoretse muri ADPR bihita bigaragara, ni nako bigoye gupfuka ibibi kugira ngo bipfukirane. ubwo se twavuga yuko ariko hariho n'indi mpamvu yagiye ibitera. ubundi buri institution igira ikintu bita règlement d'ordre intérieur ziyigenga. hari ikosa ADPR yakoze yashidutse ryarayibayeho kandi biturutse kuri source y'abayizaniye ubutumwa. abantu bazanye ubutumwa mu Rwanda muri ADPR cyane b'Abasuwede basize imbaraga zikomeye mu gushaka ko twubaka umuntu wacu w'imbere, ariko twibagirwa ko atuyemo w'inyuma. ku buryo ibintu byose n'ishusho yose wavugaga itorero wumvaga igice cy'umwuka, noneho ukirengagiza ko icyo gice cy'umwuka cyambawe n'umubiri w'abantu bakeneye kurya, kuryama, kwiga, bakaminuza, gupanga imishinga itandukanye. ibyo byose itorero abantu bakura batabyitaho, bituma hari ibintu biri nka tekinisite de l'administration itorero itakaza. ariko ndashima Imana ko byakosotse. ngiye kukubwira uburyo byakosotse mu kanya, ari naho iriya piki iri guturuka yashyuhije abantu umutwe. yego, kubera ukuntu twazaniwe ubutumwa rero byatumye ibintu byose turibera mu mwuka, ku buryo washoboraga kuvuga ngo hahirwa abakene mu mitima yabo, ukaba ushyize umuntu kuri standard yo kutajya guhinga, yo kutajya gushaka akazi, kuko asobanukiwe ko umukene ari ufite amahirwe akomeye kandi ari uzabona Imana. bituma twiga ijambo ry'Imana uko ritari, tumera nk'abagiye kwiga Bibiliya tuyihereye mu byahishuwe kandi itangira mu itangiriro. icyo kintu cya mentalite ishingiye ukuntu ubutumwa bwiza bwatugezeho cyadindije itorero, rituma rishiduka, andi matorero asa n'ageze kure, twebwe dusigaye inyuma tukibereye muri cya gice cy'umwuka aricyo turi kwitaho cyane. kandi umwuka n'umubiri biragendana. biroroshye ko nakora ikosa rikomeye nshonje nari umukristo nkajya kwiba kugira ngo mbone icyo kurya, ariko unyigishije gusenga ukanyigisha no gukorera amafaranga bikagendana, navamo umukristo mwiza ushimishije kuri sosiyete ndetse no kuri Kristo. kimwe rero mu byatumye nyine ibintu byo muri ADPR bitihishira muri icyo gihe cyashize, n'icyo kintu kirimo juste kuba itoro twaritaye ku muntu wacu w'imbere cyane, ariko tukirengagiza ko aryamye mu w'inyuma. byatumaga ikibaye muri ADPR cyose tutagira secret yo kukigarida, kuko nta tekinike dufite yo kubikora. n'uyu munsi rero nta kintu gikorerwa muri ADPR cyaba cyiza cyaba kibi kijya kibura kumenyekana. sinzi ikibazo ugiye kumbaza. nari nkubajije nanjye kukubaza ngo hari icyo waruvuze ngo impamvu nuko ADPR ari ikora ibyiza byinshi. si yo gusa ariko. yego, si yo gusa. hari n'abandi bashobora kuba babikora ahubwo bafite ya tekinike uri kuvuga yo kubigarida n'ibibazo byabaye bikaguma cyane. règlement d'ordre intérieur de l'institution ziyifasha gukipinga no kugarida neza amabanga ya institution. sibyo? yego. ni ukuvuga ngo rero uko itorero ryatangiye rya ADPR muri icyo gihe ikintu cya leadership cya administration cyari hasi. dukurikije uko tubibona uyu munsi, dukurikije intambwe ibintu bigezeho n'aho itorero riri kuva,
cyari hasi icyo kintu. Ndaza kuganira muri ubu buryo. Turaza kuganira ku ishusho ya ADEPR uyu munsi ariko de façon technique et financière. Ariko ndifuza ko tuzanaganira de façon spirituelle. Kuko naho harimo logique. Noneho dufite abantu benshi cyane barwana ishyaka ry'uyu murimo w'Imana muri ADEPR. Yego. Ariko bakarenga umupaka cyangwa bakarwana intambara zidahari. Bishatse kuvuga iki? Hari ukuntu umuntu ajya mu kibuga agiye gukina akisanga ari mu kibuga wenyine akora igikorwa bita kwikinisha. Gukina n'umwe ari umwe, gukina ari umwe, sibyo? Imana bari bakoresheje ijambo wenda ariko ni ikinyarwanda. Yes. Dufite abantu rero birirwa ku ma YouTube basesengura ibibazo bya ADEPR bidahari, bameze nk'abikinisha. Donc bameze nk'aba bandi bari mu kibuga, ameze nk'undi bisaze mu kibuga nyine ajyanga arasanga y'abandi bakina akababura, agasanga niwe muzamu, niwe rutahizamu, niwe ufite umupira wenyine. Abo nabo turabafite buzuye kuri za YouTube. Hari abantu baje kuri za YouTube bameze nk'abahawe komisiyo yo kuvuga nabi itorero, ku buryo iyo bivuze nabi ndetse bararya. Uwo muntu kumubuza kuvuga byagorana. Sinzi niba uri kunyumva ikintu kumva cyane. Ubwo iyo misiyo se bakaba barayawe nandi cyaba barayawe na se Satani. Ni se Satani n'abanzi b'itorero. Hari abantu badakundira itorero, bumva mu cyifuzo cyabo cya nyuma ari uko ritakora. Oya nta nubwo ari kimwe nuko u Rwanda rufite abo bantu. Niyo mpamvu ku muhanda hano mu Rwanda ubona daso, polisi, abasirikari, timuye maso nyaboneka wowe utambutse twereka irangamuntu yawe. Igihugu kirishuwa ko gifite abanzi. Ikimenyetso cyerekana ko urugo utuyemo nta mutekano hari nuko wazanye umusekirite. Yego. Aho utuye Joel, Nyamirambo aho uryamye, nubona uri kugwiza ingabo z'abakurinda gusinzire neza ujye umenya ko ufite umutekano muke, kuko ubundi hari umutekano wakagombye ukaryama ugasinzira nta n'umuntu ukeneye uba ku gipangu cyawe. Muri ADEPR dufite abantu barwana ishyaka ripfuye. Bazi ko ari ryiza. Ndetse abo bantu buzuye kuri YouTube banakomerwa amashyi, arangiza kuvuga ati ndashaka ubundi wagwira itorero ukariyobora, tubona warikuramo ibibazo birimo ibihe bibazo. Dufite abantu bari kurwana intambara itahari, bamwe nakubwiye bari kwikinisha ku itorero. Akaza agasesengura, uzi ikiza bakubwira, bararyoshye kubumva, bafite n'amakuru y'itorero. Faites attention. Yego. Bazi ukuntu itorero ryatangiye, barabanza bakadushushanya bakatwereka ko barikunze kurusha abandi, ariko ndagira ngo ntangaze iki kintu. Itorero ndabivuga atari kuri ADEPR gusa, ndabivugira ahantu hose haryamye umugeni wa Kristo. Yego. Iri torero, haleluya, amen, nyiraryo yavuze ko n'amarembo y'ikuzimu atazarishobora nawe yazikuka. Kurwanirira itorero ishyaka riruta irya nyiraryo bingana na wa mugani uvuga ngo urusha nyina w'umwana imbabazi abashaka kumurya. Yego shaka. Kabiri, dufite abantu bahagurukijwe no kuvuga itorero nabi ku bwa za misiyo nakubwiye, kubera icyo twita complexe d'infériorité. Complexe d'infériorité. Donc yari umupasiteri, itorero riramuhagarika kubwo impamvu runaka nza gusesengura nk'umuntu wakoze ubushakashatsi. Itoro nimba rimuhagaritse ryamuhembaga, yari revera, yari umushumba, afite icyubahiro, arimo arakereye ikintu kimeze nko kwihimura.
arimo arashaka kumvikanisha ibibi yakorewe kandi ajye uwamuhamagaye n'Imana. Ubundi uzaba yari umukristo muzi ikintu yakora, yagakwiye gupfukama nk'ahantu agasenga akiyiriza, akabwira Imana ati Mana, njya kuza muri uyu murimo niwe wampamagaye ngo nze ngukorere, none ndakwinginze nkubaze, ni wowe umpagaritse kugukorera? Yego. Are you getting it? Kuko ni umukozi w'Imana. Kuko atrebye ni umukozi w'Imana. Abantu bose mubona bagenda bakritika iby'iri torero bavuga nabi itorero, ni ukubera ko bakoreraga ADEPR batigeze bakorera Imana na rimwe. Iyo aba barahamagawe n'Imana ariyo bakorera, nibareka Imana bariyo ijya imbere mu kurwanya iyo ntambara yabo, kurwanira abakozi bayo, kurwanira abakozi bayo. Ariko impamvu Imana itagomba kubashyigikira, ntabwo Yesu Kristo ajya finance intambara adafitemo inyungu. Ukumva jowe? No mpamagaye ngo tuganire, kandi ndikuza ngwa mu kibazo wambajije. Gatatu, dufite abantu bafite ishyaka ryiza we kw'iri torero, yego, ariko batasigiwe kurigira, ntabwo basigiwe kurwanira iryo shyaka, biri munsi y'ububasha bafite. Dufitemo abantu bameze nka ba Uza. Uza yabonye bazanye isanduka y'Imana, babona bayitwaye nabi cyangwa bayijishe nabi, irenda kugwa. Ati muhave Imana yanjye itagwa. Imana imutsinda. Uza yazize iki? Kurwana ishyaka. Mu busanzwe kurwana ishyaka si bibi. Nukuri reka nkubwire, Imana nayo rwose ushobora no kwibaza ikintu Uza yazize ukumva ntacyo. Kuramira isanduku y'Imana itagwa, kuko buriya yaragize icyifuzo kibi. Ntabwo ari kibi, ariko yakoze ibitari. Hari ibintu Imana igikora tukabona ntiyari ikwiye kubikora, kubera ko turi mu marangamutima y'umuntu. Hari n'ibindi yeza tukabona bitari bikwiye kwezwa. Umugabo umwe bita Feniyasi yigeze asanga abantu bari gusambanira mu ihema ry'Imana. Wumve, Feniyasi araza n'umujinya mwinshi, n'umujinya n'uburakari buteye ubwoba, afata inkota, sibyo ra? Ku basoma Bibiliya ngo arakubita, ngo aratunguranya, ngo icyuma, ngo inkota bamurikiye, ngo itunguka, iratunguranya aho bari baryamye. Haleluya. Amen. Umva, Imana aho yicaye, wumve Feniyasi arishe. Wumve ibya Feniyasi ubuze n'ibya Uza. Imana aho yicaye ngo félicitations mon fils. Tigine kuva nabaho muri iki gihugu, muri iki gice ni wowe nkoreye akantu. Nkumva nkoze ku mutima. Yego. Feniyasi urashimishije cyane. Feniyasi ahawe félicitations kuko yagize ute? Yamennye amaraso. Amaraso yo kurwanya ishyaka. Yarwanya ishyaka. Thank you so much. Iryo ni ryo shyaka. Iyo urwanya ishyaka Imana ifitemo inyungu iragufinansa, iragushyigikira. Ibyo nyine nibyo. Feniyasi yishe umuntu, Imana ikomye amashyi. Uza agiye kuramira isanduku y'Imana ngo itagwa, imutsinza. Mu buryo bw'umwuka abantu ntibatitonda. Hari abantu Imana iza gutsinda ku iri torero. Nibakomeza kurwana ishyaka Imana idafitemo inyungu, nibakomeza kurwana ishyaka Imana idafitemo inyungu, irabatsinda.
mbivuze nka BKM. Reka nkubwire iki kintu jowe. Ibintu ndi kuvuga sinigeze ndota. Sinimana abintu. Hari ukuntu umuntu azana message ngo Imana yansuye nijoro saa sita intuma ku itorero ryayo. Ibintu ndi kuvuga nka BKM w'umukristo akaba n'umunyamakuru ukunda itorero usanzwe ukora inkuru zo kwanaliza. Analize yanjye ndi gutanga ishingiye ku bintu nabonye nibyo numvise. Ntabwo Imana yigeze ntuba ibi bintu. Mbanje kubabona ite ku icyo birumvikana. Yego, ariko nzi ko umwuka w'Imana ari muri iki. Yego, kandi ankoreramo. Narinde kuvuga ngo iki, abantu bari kurwana ishyaka rishobora kuba ari ryiza ariko batari ebo capable, nukuri batari capable yo kurirwana. Abo bashobora kuzagwa ku yisanduka. I mean ADPR. Naho umuntu uri kurwana ishyaka ashaka impinduka nziza kuko nimba zidahari bizagaragara Imana imuteye inkunga kandi byose bizasobanukira imbere aho tujya. Ariko umuntu ntemeranya nawe n'umuntu ushaka gusenya ibintu byamaze kubakika. Dufite uretse na ADPR n'u Rwanda rugira abo bantu. U Rwanda ibi bintu bimeze utya, murenganya abaturage mugira gute? Mu Rwanda nta nyakatsi kihaba. Mu Rwanda abaturage barivuza kuri mituweli de sante. Mu Rwanda hari gahunda ya Girinka. Mu Rwanda jenoside yakorewe abatutsi yarahagaritswe birakunda. U Rwanda rumeze neza, Kigali iraha ifite isuku. U Rwanda nubwo haba hari ibitaratungana turwana intambara kugira ngo bitungane twese kubera ko turi abanyarwanda tugeze igihugu cyacu aho dushaka, ariko ibitaratungana n'ibitaba bigenda neza ntibishobora kudushyira kuri standard kugira ngo yo kutwibagiza ibyo twamaze kubaka byiza. Muri BKM muri kuvuga reka banjye bitangira ku rugero. Fitemo ibintu byinshi binjyanyemo byiza n'ibibi. Yego, uyu munsi nkoze kuri Matsiyeri y'ibyiza nkamanyuraho sosiyete yakwishimiye kamera neza. Nkoze kuri Matsiyeri y'ibibi bituye muri BKM abantu nabangiza bahungabana. Ubwo nahitamo kujya ibibi byanjye mbikorera muri sari wanjye bikanyafagita njyenyine. Yego, ariko nagera imbere y'abantu bashaka bw'imbuto nziza abaho ibyiza mfite ibi nkabyigumanira. Abo nibo dushaka ku itorero, nibo dushaka kubavugira ADPR. Ntabwo ari ikosa gushima no kunenga ibitagenda neza mu itorero. Si n'icyifuzo kibi, ariko ntugakore ibiganiro 10-20 bikritika gusa, binenga, bisebya, kandi abo bose babikora itorero ryarabakureze ribabwiriza ubutumwa bwiza barakizwa, rirabakuza abana babo cyangwa bakuru babo na barumuna babo cyangwa bashiki babo biga kuri minerivare y'itorero. None uyu munsi bahise ko bibagirwa. Ibyo bintu bigaragara nk'umurengwe. Hari amakosa abantu bajya bakora iyo batabaye maso muri Kristo, bagera kuri standard impamba y'urugendo bibagize intego y'urugendo. Bagera kuri standard impamba y'urugendo ituma batakaza intego y'urugendo. Ituma batakaza intego y'urugendo. Yego. Hari ukuntu tugera mu Mana we hari abagiramo igasa nibanza kubakubita kugira ngo ibigishe. Hari n'ugira megahita imurobera ifi. Urangurikiye? Uwirobeye ifi harya itarangazwa n'ifi akibagirwa n'ubwo Imana imuhaye ifi cyari ikintu arya cyangwa yitwaza mu rugendo kugira ngo ashyike yajya. Hari abarangajwe rero n'impamba batakaza intego.
ibyo birababaje cyane. Tuze kuri imaje y'itorero uyu munsi. Gusa abantu abasesengura iby'iri torero nyine bazarinda bapfa bagisesengura, kuko ibisesengurwa birakeyongera, ni byinshi cyane. Ariko icyampa Imana ubusesenguzi bwabo bube bubatura kuri rya shyaka Imana ifitemo inyungu. Ibyo nta muntu n'umwe bitanezeza. Noneho iyo umuntu ari kuvugira ADPR hanze uzi icyifuzo mpita ngira, tango ubu koko bamumpereye iri torero iminsi 4 akariyobora. Yego. Ariko paranalize icyo mpamya, ushobora kumuha itorero rya ADPR ngo ariyobore 4:15 bamwereka yabirunguruka 4:35 akarirometero akarirometero tikomeza uyobore. Tingiye ibintu sinabishobora. Uzi impamvu ADPR ivugwa cyane n'abantu bayanarizaho, ni uko abayivugaho benshi bayivuga ibyo bayumviseho batayibonyeho. Yego. Ni ukuri bavuga ibyo ngo twumvise bavuga ko Yego nibyo. Uri kumva? Bavuga ibyo bumvise kuri ADPR batayibonyeho. Bakubitanye n'umugisha ngo kubibonaho, bashobora gusaba imbabazi, bashobora no gutuza. Dore igishimishije ku itorero ry'Imana uyu munsi, umukristo wese agomba kunezererwa. Icyambere ni uko rigihagaze mu buntu bw'Imana. Haje imiyaga n'imiraba myinshi yagombaga gutumira itorero rihirima rikavaho rigasebwa no ku ikarita, ariko ntibigeze bikunda. Kubera iki? Nyiraryo urikunda kurusha twe aribereye maso. Haleluya. Simbivugira ADPR gusa, ndavugira n'abadivantiste bubaha Imana, ndavugira n'abakatolike bubaha Imana, ndavugira n'abazayo n'abarestoration bubaha Imana. Itorero rya Kristo nyiraryo aribereye maso kurusha abantu, n'amarembo y'ikuzimu ntazigera rinyeganyeza. Hari abantu rero bavuga itorero nabi, abakristo ugasanga babaye nk'abagize igihunga. Timana we none birarangiye ntituzi nimba ku cyumweru tuzaterana. Hari akantu nabonye, uko barushaho kuvuga ADPR nabi niko ku cyumweru dutatona umubare w'abantu bashya babatizwa. Yego. Kuko uko bayikritika nuko bavuga byagakwiye gutuma abantu basohoka mu nsengero, sibyo? Bakavuga ati ahantu ntabwo tuzongera kuhagaruka. Ariko ndashima Imana ko ADPR irwana intambara Kristo afite inyungu. None baravuga ngo ibintu byakomeye, ku cyumweru abantu 30 bakihana. Nta bibazo, ibibazo ADPR irabifite, ndi umugabo wo kubihamya nanjye, ariko biri rusange n'abandi barabifite. Uyu munsi none hari ubuyobozi bwa Isaiah, havuye aho n'ubundi butandukanye. Ngira ngo ntugeze rero unsubiza. Ntugeze ngusubiza tunasoza. Yego. Isaiah iyo nkoza analize nkanjye Wowe njyewe kabisa, uko mbona ubundi ubuyobozi bwatabutse, uko nawe mubona systeme y'uyu munsi, nkeka ko Isaiah yaje kuyobora itorero mu gihe kigoye, ku buryo iyo Imana ikimusura ikamuhidishamo kuriyobora, indiwe nari gutora oya. kubera iki? Yego. Njyewe ndiwe nari gutora oya. Kubera iki? Kubera iki kintu ngiye kukubwira. Aje kuyobora itorero, asanze ubutunzi, ubukungu bwarazahaye.
aje kuyobora itorero mu gihe intama zisa n'izatatanye kubera n'icyorezo cya COVID-19. Aje kuyobora itorero ryasaga nkaho ridafite umuyobozi kubera ubuyobozi bundi bwari bwamaze kuvaho, leta ibukuyeho kubera kurekonesa amakosa bakoze mabi arimo no kunyereza umutungo w'itorero. None bamuteretse mu ibyo bintu ngo azatanga igisubizo gikwiye. Wese ibyo bintu babitora ngo bijyamo. Kimwe mu bimenyetso byerekana ko Izayi yatoranijwe n'Imana agomba kuyobora itorero ni uko yabyemeye, kuko nta bundi nta muntu ushaka umutekano no gutuza wabyemera kubera ibyo bibazo umaze kuromarika. Ahubwo ashobora kuba hari isengesho yasenze nk'irya Salomo, cyangwa ashobora kuba yarahisemo neza agasaba Imana ubwenge. Dore ibintu byerekana ko Imana yamusize muri analize ya Bikeni. Kimwe mu bintu byangije iri torero rikaba rikinavugwa, nakubwiye ko harimo kwita ku gice cy'umwuka cyane, bakibagirwa ko umwuka atuye muri roho, atuye mu mubiri. Roho nziza itura mu mubiri, kandi roho nziza isabwe gutura mu mubiri umeze ute? Muzima. Kandi umubiri buzima urakorerwa. Twagiye twita kuri iki gice cy'imbere, erega nacyo tugashiduka kitubatswe neza, kuko itorero ryakunzwe kubakwa n'amabwiriza. Jowe, nta muntu ushaka kubaho ameze neza, atuje, yegereye umuryango, ari aleze, udashaka panike, wakwemera kuyobora ADPR hatarimo imbaraga z'Imana n'umuhamagaro. Ndavuga mu iyi periode ayoboyemo Izayi. Yego. Nagusobanuriye ukuntu yaje mu itorero rimeze n'ibibazo itorero ryari ririmo, akemera kubishyira ku murwa bati uru rugamba ndaruyobora. Dore ngiye kuvuga gato niruka ibintu 5 byerekana ko ari wowe wari ukwiye kuyobora itorero mu gihe gisa nk'iki. Ariho ngo usubirize ikibazo cyawe. Icya mbere, leta n'umubyeyi. Leta n'umubyeyi. Leta n'umubyeyi. Kandi leta kuba ninjiye muri ADPR gasanga Showeri yiyicariye mu ntebe, nkamukubita urushyi kubera ko wenda yabitse ibyibo nabi by'amaturo. Urwo rushyi ngukubise, ribu yemerewe kunsora mu rusengero ako kanya kugira ngo irengere umuturage wabo uriyo rushyi mu rusengero. Nubwo impamvu itumye kubitwa tuyizirageho muri institution, ariko nkubise umuturage w'igihugu. Rekugurura? Yego. Nkomerekeje umuturage w'igihugu, nangije uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Kugira ngo leta ikemure icyo kibazo kibereye mu rusengero ntibiyisaba gusoma Bibiliya. Baragikemuza amategeko. Niba muri ADPR hashobora kubera ibibazo bya affecta porogaramu y'igihugu cyangwa umutekano cyangwa ubukungu, si icyaha sinamakuba ko leta yakwetera na gukemura icyo kibazo, kuko mu rusengero haryamyemo ndi umunyarwanda, haryamyemo umunyarwanda w'igihugu ukwiye umutekano no kudasagarirwa. Nimba yakwitiye mu rusengero kugira ngo leta ikemure ikibazo, ntisoma Zaburi, ntisoma Luka na Yohana, barakoresha itegeko nshinga rirengera umuntu wabo ugiye kurenganira ahantu runaka mu yindi institution. Kuba leta yashyiraho uburyo icyo kibazo cyakemuka bigamije inyungu rusange za rubanda si igikuba. Hari ikintu nshaka kugaruka abantu benshi bajya bavuga ngo leta ntiyari ikwiye kwinjira mu madini ngo abari yikemura
ikibazo cy'itorero cyangwa by'amadini ntibivugwa biravugwa. ndetse nyine reka nongereho iki, ahubwo leta nayibabajwe nuko ari uko bigenda. kuba ihinjira yego izidaseka mbese ni ukuvuga ngo idini cyangwa itorero byikoreza leta umutwaro uwundi, umutwaro utari uwabo. kamvuga kino kintu kandi ngiye kukivuga mbabaye cyane. Afurika yahuye n'ikibazo gikomeye ku buryo ubukoroni Afurika yakorewe bwageze no ku gice cya religiyo cyangwa cy'iyobokamana cyangwa cy'imyemerere. abantu benshi cyane muri Afurika cyangwa abapasiteri bahamagawe nyine icyo gihe ariko se rikomeye bakoze batabizi cyangwa babizi, bigishije ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bafite intego kugira ngo abakristo bahinduke abayoboke babo kuruta kuba bigishwa ba Yesu. ibyo bihita biteza ikibazo cyo gutunga abakristo bo kwizina gusa. ibyo bihita biteza ikibazo cyo kuzuza abakristo bo kwizina gusa, cyo bita nominal Christians. ngo urugero ni ukuri biragoye kumva gukurura no gushyikira uburyo mu Rwanda habaye jenoside yakorewe Abatutsi. mu Rwanda rwari rurimo abakristo bakaba 90%. umukristo abayobotse Imana akica umukristo nyawe, yego abavuga ngo bakamutiza umuhoro ngo mena amaraso akabikora. umukristo bemeye bakamuta mu itaniro ry'umuriro yanze kwihakana Imana, akavuga ati Imana yacu naho itadukiza nta kintu gituma tuyihemukira tuyihakana, turemera ko mutujugunyamo. umukristo wagiye mu rwobo rw'intare agafata risika yuko intare zamutanyagura kugira ngo adahemukira Kristo. umukristo babambye bacuritse shaho akavuga ati njye ahubwo ntimumpe icyubahiro ngo mumbambe nk'umwami wanjye, njye nimuncurike kubwo kumukunda cyane. umukristo bataye mu ngunguru y'amavuta kubera ko akana Kristo. none ngo umukristo yari gufata icyuma agasogota undi. nuko hari harabayeho ikibazo cy'uko abantu bigishijwe kuyoboka abantu, kuyoboka disipurine z'abantu kuruta kuyoboka Kristo nyawe. nicyo kibazo cyiteretsemo bituma tubura abakristo b'ukuri. Afurika iri muri progreso yo kumenya ubutumwa bwiza kuko ibyo bari bazi ntibwari ubutumwa bwiza. ariko ibi ni nabivuga abantu bajye bumva. hashize imyaka nimba ari 10 nyuma ya jenoside habaye ikintu bita declaration y'abapasiteri yabereye i Musanze. ariko ibyo bintu ndi kuvuga babyemeje n'imbere ya leta. yego abapasiteri bakomeye tutavuze, ariko urugaga rw'abapasiteri rw'amadini rwahuriye i Musanze n'abayobozi, ndumva na Rick Warren yarahari, uvuga ati twebwe mutubabarire ko byabaye mu Rwanda, twigishije nabi, twigishije abantu nabi ubutumwa bwiza, twashutse abantu, twabigishije kugira ngo babayoboke bacyo, ariko ntitwabahindura abakristo, bituma bakora ariya makosa mwabonye bakoze. ariko na Mutabazi mperutse kumva byivugira ngo bigishije abantu nabi, n'ubu baracyabyemeza. rero nibyo narivuze bihere kuri ADPR, n'icyo kintu tuvuga cyubakitswe cy'imbere, icyo cy'umwuka nacyo nticyari strong uko kigomba kuba, kuko n'ubundi abakristo bakuze batinya amaso y'abashumba kuruta gutinya amaso ya Kristo.
wabona ugiye gukora ikosa ati pastor uzi ko tuyaha turikorera aha tatureba uyu munsi wa none navuze ko ngana mu buryo buri technique na financière ariko igice cya kabiri cy'iki kiganiro tuzagana mu gice cy'umwuka ibihe 7 bikomeye ADPR yatakaje mu mwuka yego ni part 2 yego mu buryo buri financière technique Isayi yarakwiye kuyobora itorero icyambere nakivuze nuko leta yarebye ibiri gupfa mu banyarwanda babo baryamye mu idini igashyiraho solution y'ukuntu byakemuka ariko nabwo byagaragaye nkaho leta ubundi okay we ntibinaryoshye ku itorero no kuri leta twari dukwiye kuba idini turi abafatanyabikorwa beza baryoshye bo korohereza leta imitwaro y'ibyaha by'abantu tukabafasha tukabatungira n'agatoki none nabwo basigaye batungirwa agatoki mu idini kuza kureba uburyo abanyarwanda babo bari guhura n'ibibazo bitandukanye iyo ntabwo ari succès de l'église bikwiye kutubera complexe nk'abantu dusenga nitwe dukwiye kubwira leta ngo hariya hari mayibobo 30 zari zigiye kwiyahuza ibiyobyabwenge none zakijijwe leta itabishyizamo bije ariko n'ubu biraba bigenda biba yego ntabwo tukigaye 100% icyo kintu ndi kuvuga kuko n'ubu hari aho biba rwose kandi leta idini n'umufatanya bikorwa mwiza wa leta kuko iyaza kuba mu 100% leta ntiyari kwemera ko idini ribaho iryo ari ryo ryose ariko uyu munsi hari uruhare amadini agira mu kubaka ariko hari n'amadini atambikira agaha leta umutwaro kandi yakwiye kuba good partner wabo icyo rero iyo ni impamvu ya mbere niba igihugu cyararebye ati turabona no muntu amerita ko yakemura ibibazo biri muri institution ku bw'inyungu rusange z'abantu icyo ni ikintu twakwishimira kuko icyo leta ikeneye ku baturage no gutera imbere batitaye aho twicaye kabiri umuvugizi wa ADPR w'uyu munsi akimara kwinjira mu itorero yaje afite ipiki yego cyane inyundo yaba ipiki mbose impamya ko ari inyundo ni ipiki yego yo kugira utungo ipiki abantu bayishushanya mu mwuka no mu iterambere no muri construction ipiki ubundi ipiki irasenya ikoreshwa mu gusenya kugira ngo ageze itorero kuri standard rikwiye kubaho iyo adafata risk yo kubanza gusenya ibyubatswe nabi ntiyari kugera ku ntego nubwo n'ubundi intego zitaragerwaho kuko ntabwo twabyina intsinzi urugamba rugihari cyakora they are in progressions according to how we illustrate them stile yinjiyemo yababaje abantu benshi no biracyababaza uko iyo uvuze Isayi umwe wahiritse abashumba umwe wahiritse abarimu umwe wibye abantu akazi umwe wirukanye abantu ku kazi umwe yakoyeho imishahara icyo kintu yatinyutse gukora kitakozwe n'undi uwo ari we wese nicyo kigiye kuzahura itorero mu buryo buri remarkable kubera iki ADPR yakunze kuba mu buzima bumeze nk'ubw'akavuyo cyangwa mumeze nyine nk'abantu batagira leadership cyangwa plan strategique bagenderaho uvuga ati wenda uyu mwaka turifuza ko Icyangugu hazubaka urusengero rumeze gutya Icyangugu representa Cyangugu yose turifuza ko ibyumba mu Mutara ibikorwa byo bizaba bimeze gutya icyo kintu bameze nk'abatarakigiraga ku buryo bakoraga ibintu byiza ariko bikabaho bisa n'ibibatunguye batarabiteguye ukabona nyine bisanze ahantu heza icya kabiri ukabona barwanya no kubaka urusengero imyaka 10 mu myaka 10 bakubakamo insengero 10 mbi
mu gihe iyo hakiba organization bari kubaka insengero ebyiri nziza zijyanye n'igihe z'icyitegererezo ku buryo n'ubara abafite insengero muri ADPR bahagarikwa ati yewe mwe turabona mudakwiye gusengera ntabwo hajyanye n'igihe igihugu cyacu kigezemo. Icyo kintu cya organization cyari cyarabuze. Gatatu, niyo muntu wenyine washoboye kuza agabanya akavuyo k'amaparuwase muri ADPR. Kuba hano hari paruwase na hano ihari haruguru hari no hepfo n'iburyo n'ibumoso ari amaparuwase, byagiye bigira ingaruka ku gutatana kw'imbaraga z'itorero zagakwiye kubaka ikintu kiri strong. Buri paruwasi ikarwana ikagira umuzigo n'intambara wo kwiyubaka ukwayo, bigashiduka nta terambere ubona riri marikabure rirebetse rigezweho, kubera ko bafashe imbaraga bakazitatanyiriza mu tuntu twinshi tw'utuzu dutandukanye, ku buryo byari bigoye no gukontorora no kugenzura uko paruwasi yateye imbere kubera ubwinshi bw'utuntu tumeze nk'uducucitse. Kuba uyu munsi paruwasi zo muri ADPR zaragabanutse ntacyo byishe ku buzima bw'itorero cyangwa ku bakristo. Nta mukristo wabuze aho asengera, ariko byibura nimba paruwasi nimba agaciro naka kari kagizwe na paruwasi 50 uyu munsi zikaba ari 30, barafata imbaraga zazindi event bazongerere hamwe ku buryo paruwasi nijya gukora igikorwa kiraba ari kinini kandi umukristo atimutse ngo yabuze aho asengera. Icyo ni ikintu cyiza tutabura gushima. Tujye tuvuga ibibi bya institution cyangwa by'abantu, ariko nitugira no ko byiza dushime, tuvuge ngo iki ngiki kiraryoshye kukireba. Reka mvuga aka kantu munyihanganira, nubwo byagenze gutyo nyine umuvugizi ari kubikora utyo, ariko nka BKM ndarekonesa ikosa nabwo yabikoreyemo. Umuvugizi hari aho yageze amera nk'umukozi wo mu rugo usohotse afite umukubuzi agiye gukubura. Ubundi iyo dukubura tuba dufitiye intego, iyo dukubura kujugunya imyanda. Hari igice kimwe mu considera umukozi wo mu rugo wafashe umukubuzi agiye gukubura kugira ngo abone nyine imbuga ya shebuja isa neza, rwa rugo rw'Imana, avuga ati reka nkubure. Ariko hari ikintu cyamubayeho agitewe n'ishyaka ryinshi. Uriya mukozi wo mu rugo arijya kubura agashiduka ibishingwe byagendanye n'ibikoresho by'agaciro byo mu rugo. Uri kumva Jowe? Hari igihe umukozi wo mu rugo akubura agashiduka mu myanda mu bishingwe, yakuburiyemo ikiyiko, yakuburiyemo yawurute y'umwana, sibyo? Yakuburiyemo amafurusheti, yakuburiyemo brosada za shebuja. Icyo gihe ariko hari ikintu nshaka kuvuga. Igikoresho cy'agaciro ntikijya namba gitakaza agaciro ngo nuko cyakuburiye mu bishingo. Kuko umuntu wese ugitambutseho ntiyagisiga muri ruhurura. Ariko bike ntabwo ari ukukunyura mu ijambo. Twibuke yuko rwa rugero watanze rw'inzu yari yubakitse nabi, wenda niba ari ADPR, bikaba ngombwa yuko niba hari amabuye yayubatse adakomeye cyangwa afite intege ku buryo utakwizera uburabe bw'iyo nzu, ugiye kuyisenya akenshi urahirika, urabanza ufata n'amabuye meza yubatse ku iyo nzu, usenyera hamwe. Wamara gusenyera hamwe ukazasubira inyuma mu kubaka iyo nzu bundi bushya, ukareba amabuye, uri mu mwuka wanjye, ukareba ya mabuye iyo yari mazima y'igiciro, ukayagarura ukongera ukayubakisha. Ariko mu isenya biragendana kugira ngo uhirike inzu,
ko nta mbabazi uba ufite iyo usenya uvuga ati ibi bintu nibiveho turasegisiyona nyuma ibikoresho twakwifashisha twubaka sibyo kugira ngo twubake nicyo kintu uretse gatoya urakoze cyane ni nacyo kintu cyamubayeho ku buryo uri kubirebera inyuma we arabona ibintu byarazambye kandi koko ubirebeye mu mubiri ni ukuri nta muntu ujya ugera ahantu bari gusenya ngo abone yahatinda kuko cyo kureba sibyo kuko nta shusho iba ihari iryoshye yo kureba nyine ubona ibintu ari ivumbi bisandaraye bigize gute ahubwo umuntu wese yishimira kuza mu iyubakwa cyangwa etaje imaze guhagarara muri icyo kibanza rero iyi periyode iriho ari gushaka ikibanza cyo kubakiramo ibintu byiza noneho mu kugishaka aba ari kubirebera inyuma barwa ati nyamuneka turapfuye ibintu uri kuduteza ivumbi rinabariho none se hano bari gusenya wahabona parufe ivumbi riratwishe ibi ni ibiki ibi ni ibiki ibi ni ibiki ibi ni ibiki ariko nihabaho igikorwa cyo guselegisiona amabuye y'igiciro agendeye mu bishingwe bizaba byiza cyane icyo ni icya mbere ikindi nkiraho kuri iyo ngingo abantu nibarindire bitega ibigiye kubakika kuko uyu munsi nta kintu cyiza bafite cyo kureba mu kibanza harimo ivumbi ibiti bishakaraye ibintu bisa n'ibidafite ishusho ariko kuba yaremeye gusenya ibitameze neza no gusenya inzu zishaje ni ikimenyetso kitwereka ko hagiye kubakikwa ibindi bizima umuntu wese azajya areba akaba proud yo kwicara muri iyo nyubako igiye guterekwa aho hantu icyo ni ikintu yakoze nigeze mbona ku bandi bavugizi ba ADEPR kuko itoro ryari rigeze kuri standard rigiye kuba iry'abantu runaka hari ukuntu wumvaga ADEPR ukumva kerikeno cyangwa ukumva amazina y'ikabati iyo uvuze ADEPR okay uriya muntu iri toro nta nyaryo rigiretse Kristo nta n'ukwiye kuryitirira kuba itoro ridafite umuntu ryanditseho ridafite nyiraryo ni kimwe mu bintu biha ADEPR ububasha bwo gukomera katanga urugero uyu munsi umuyobozi wa Restoration Church Apostle Masasu tuvugisha kuri yuvuze Restoration Church ntitomva Masasu yego uyu munsi ashobora kugira ikibazo gituma adakomeza kuyobora itoro rya Restoration yego cyangwa akava mu mubiri kuko birashoboka ku isi uzi ko Restoration itasenyuka ariko yatakaza imbaraga nyine ntiyahirima 100% ariko yatakaza iki imbaraga no kuri visionnaire w'itorero arapfuye ararirekuye kuko ari no kuri standard bene uwo muntu ari kuri standard yo kugumura abantu ati bya bintu narubatse nge vision ndayiretse ndabona ntaho nerekeza abantu ndabisenye ushaka nkurikire tubivemo nukuri ko Imana bamukurikira benshi ariko ADEPR nta muntu ufite uri ku iyo standard ku buryo ari kamara ku buryo yivumbuye akava mu ibi bintu natwe n'abakristo babivamo iri toro ni kimwe mu byiza ifite ikwiye no gora yishimbe kuba atari yo muntu runaka nta visionnaire ifite visionnaire w'itoro ni Kristo ko no muri toro mbona abo ngabo bafite amatorero wenda nibo bafonda mbivuze kuko aribo bafonda kuri kuvuga ko oya aribo banyiri bantu cyangwa aribo bubatsweho yego ndi kubivuga mu buryo buri administrative yego sibyo na technique nibwo buryo ndi kubivugamo ariko itoro rya Kristo ubundi riri hose nkuko nabivuze kandi nyiraryo ahora ribereye maso rero ariko ku kijyanye na administrative no ngo ADEPR ngo tuyishakire mu izina ry'umuntu runaka icyo nta kiriho ni ikintu cyiza cyo kwishimira ku buryo uyu munsi ahagaritse imirimo
ntabwo abakristo bajya gusengera ahandi ngo nuko umuyobozi yagize ikibazo. Iki rero ni ikintu cyiza. Ikindi, ari kurwanya intambara yo kuzahura ubukungu bw'itorero, ashyiraho abakozi bakenewe. Kera iri torero hari ukuntu wasangaga nyine nko ku mudugudu hari abantu 5 bahemberwa imirimo isa. Abantu baza kunyumva neza rwose. Nubwo kwirukana umuntu ku kazi bigoye, bitanarebetse neza kuwabikorewe, ariko bishobora kuza kurangira byagize inyungu ku bantu benshi. Ndabizi ko iyi ngingo ngezeho igoye, hari n'igice cy'abantu baza kunyumva nabi, kandi mufite rezo yo kunyumva nabi, ndi kubakomeretsa. Ariko njye ndi kurebera ibintu mu ishusho rusange, sindi guparticulariza. Ikintu yakoze cyo kugenda agabanya imirimo isa ihemberwa abantu benshi, byasira ko cyangwa se bikonfirima ko ubukungu bw'itorero bugomba kuzahuka byanze bikunze, kuko ni budget ntikiri deficit. Ni ikintu rero njye mbona nkwiye kwishimira nka BKM ari gukora kino kiganiro. Icya kabiri, ikindi cya kane, guhindura inyito, amatitre asa n'ay'icyubahiro, ubwo abantu bose bakorera Imana bakitwa izina rimwe. Uyu munsi nta muntu umupasiteri muri ADPR hano utitwa umushumba. Pasiteri ku mudugudu runaka ni umushumba, ushumbye ikizo ntama ziraro. Kera iyo hari ukuntu umushumba wenda wakoreraga mu mubiri, yazaga nk'ahantu tiyaje tinde tumushumba yamanutse, nyaboneka umushumba, pasiteri, mwarimu, umudiyakoni. Noneho icyo kintu cya titre kikaba cyateza urujijo mu bantu, kuko umwe yiswe umushumba kumva ko ari icyubahiro akwiye kiri hejuru agomba kiruta cya pasiteri, kandi bakora akazi n'imirimo isa. Iyo image nayo irashimishije. Ikindi icya gatanu, kwimika abakozi b'Imana agendeye ku ndangagaciro y'ubuhamya na ndi umukristo. Gushyiraho abakozi b'Imana mu mirimo y'itorero. Njyewe nza ahantu, njye nyine nza ahantu bigeze kuba bagiye gusengera abadiyakoni. Umushumba arahamagara ati byari kuba ku cyumweru, amagara ku gatandatu nimugoroba, ngumva ngo ngo mwongeraho ntuza, ngo mwongeraho ntuza. Ntiyari ari muri plan yo gusengerwa, mu mezi 3 yarashize bitegurwa. Aramutekereje, baravugana ngo ati wampaye diakoni ko mbukunda. Aramwinginze, shashwa kubatanze ikintu. Ati nshiriraho Israheli ati munshire kuri liste y'abasengerwa. Hari condition bitaciyemo. Muri bitororo tuzi periode yabaye abantu bakagura umupasiteri. Yes. Mfite miliyoni ntiwangira umuyobozi w'umudugudu. Ati come on, ati birashoboka. Ariko uyu munsi siko biri. Yego. ADPR irajya gushyiraho umushumba, umupasiteri, bakabanza bakiga amakuru y'imbuto yera, kuko intama z'Imana ntizayorwa n'ikirura cyazihindamo. Icyo kintu ari gukora ni prophetic action, ni ikintu kiri religieux. Mbere yuko uyu muntu yize kaminuza akayirangiza ya theology, mbere yuko uyu muntu ari umuhanga mu kuorganiza ibintu bikagenda neza, mbere yuko atigita yuzura umwuka wera,
ni umukristo wa kristo tumuhize intama zishumba azazigeza ku mana. Icyo kintu ari gukora, niba hari n'ibibi bikorwa bindi, ariko hari n'ibyiza dukwiye gushima Imana kubw'iri torero. Nasoza mvuga ngo aho Imana igejeje ikora turayishimiye. ngira ngo bikemo mwamwumvishe n'ubusesenguzi bwe n'ibitekerezo bye. Reka tumushimire cyane ko yafashe uyu mwanya akaganira n'Iyobokamana TV. Imana imuhe umugisha cyane. Tuzagarukana n'igice cya kabiri ngo avuga no ku buzima bw'umwuka bw'itorero rya ADEPR. Bike Imana iguhereze umugisha cyane. Tugana ku musozo, hari umuntu ushobora gushaka kukuvugisha, nimero yawe reka tuze kuyandika ku kiganiro, ariko wanayivuga ni 078 264 966 669. Nifurije abanyarwanda bose abakristo bo mu matorero atandukanye umwaka mushya muhira wa 2022. Uko wa munsi wo gucungurwa ku itorero rugendo urushaho kutwegera, abariko natwe turushaho kwegera Imana. Murakoze cyane. Uyu mwaka uzababera umwaka w'ishya n'ihirwe, ariko tujye dora tuzirikana uko iminsi ishira tubyina ducerebura ngo umwaka uratambutse, niko natwe dushira, gutyo bitume tubaho dutinya kandi twigengesera. Amen.